Imana iributushoboze muri uwo mwanya rero nguhaye kaze kugira ngo ufungure amatwi yawe kugira ngo wumve icyo Imana yagenye ku buzima bwawe uyu mugoroba wa none kuko Imana iragukunda. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Zaburi bice ni 25 murongo wa gatatu cyangwa 25 murongo wa gatatu haravuga ngo siko bizaba muba gutegereza nta uzakorwa n'isoni abava mu isezerano ari nta mpamvu ntibazakorwa n'isoni. Katwongere dusubiremo haravuga ngo siko bizaba muba gutegereza nta uzakorwa n'isoni abava mu isezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Amen. Ijambo tuganira uyu mugoroba none turaganira ijambo rivuga ngo kuguma mu isezerano. Kuguma mu isezerano ubundi isezerano ni ikintu usezerana n'umuntu kandi ugategereza ko icyo mwasezeranye muzagera igihe mukagera mugahura noneho mukaganira hejuru y'icyo mwasezeranye. Rero isezerano dufite n'iryo twasigiwe n'umwami Yesu. Amasezerano ni menshi, hari amasezerano menshi ufite, hari ibyo uba warahanuriwe, hari ibyo wicaranye, hari ibyo warose, hari ibyo wicaranye nk'amasezerano. Ayo nayo ni amasezerano, ariko ndagira ngo uyu mugoroba tuganire ku isezerano rimwe kandi iryo sezerano ni iryo twasigiwe n'umwami Yesu. Yesu aza hano mu isi yakoze imirimo ye iminsi yamaze hano ku isi ariko aragenda adusigira isezerano rimwe twese duhuriyeho. Hari amasezerano umuntu agenda agira udahuje n'undi muntu ariko akaba isezerano rihuje abera bose abizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Isezerano dufite ni rimwe n'iryo kugaruka k'umwami Yesu kuko Yesu azaza. Iki gitabo dusomye aya ni amakuru umugaragu w'Imana Dawudi. Dawudi yasenze isengesho rikomeye cyane, arasenga aravuga ngo Uwiteka ni wewe cururiraho umutima wanje, Mana yanje ni wewe niringiye kandi negukorwa n'isoni, abansi banje be kunyishima hejuru. Dawudi arasenga rero kubera ibibazo yari afite, intambara nyinshi yari afite muri uyu murimo, ariko arasenga aravuga ngo Mana ni wewe ncururiraho umutima wanje, ni wewe mpungiraho, ni wewe niringiye wenyine gusa, negukorwa n'isoni, abansi banje be kunyishima hejuru. Haleluya. Uva mwene data urashobora kuri mu bibazo bitandukanye, urashobora kuba ufite intambara zitandukanye, ibibazo z'uburyo butandukanye, ariko isengesho ryawe ni ukubasha kubwira Imana, ukabwira Imana ikibazo cawe kugira ngo Imana ikugirire neza. Imana yiteguye guhindura ubuzima bwawe, Imana yiteguye kugira icyo yo gufasha ku buzima bwawe, ariko ubashije kuyihamagara kugira ngo izibane nawe. Rero Dawudi arabivuga neza, aravuga ngo Uwiteka Mana ni wewe umutima wanje ucururiraho kandi ni wewe niringiye negukorwa n'isoni, abansi banje be kunyishima hejuru. Haleluya. Gatatu aravuga ngo siko bizaba kuba mutegereza, siko bizaba kubategereza umwami Yesu. Tawe uzakorwa n'isoni, tawe akoreye Imana ngo akorwe n'isoni. Ntabwo ukorera Imana muvandimwe ngo ukogwe n'isoni, ntibishoboka, ntibishoboka. Uwakoreye Imana wese Imana ntiyo muhemukira. Bibiliya ijambo ry'Imana riza rivuga amakuru y'umupfakazi wasenze winginze umucamanza, aramubwira ngo ndengera ndengera ndengera. Noneho umucamanza ngo kubera ko atubaye Imana kandi ntiyite no kubana ngo arangize, kubera ukuntu umupfakazi yakomeje gutitiriza no kwinginga, aravuga ngo nubwo tubaye Imana kandi sinite ku bantu, reka mfashe uyu mupfakazi. Noneho Imana iravuga ati se ntimwumvise amakuru y'umucamanza utubaha utanyubahaga, ubwo yagiriye neza umupfakazi kubera ko yakomeje gutitiriza. Aravuga Imana iravuga ati se jewe zabura ute guheza intore zanje zintakira ku manywa na nijoro. Muvandimwe,
ntabwo wakwinginga imana ntabwo wahamagara imana ntabwo wasaba imana cyangwa gukume mu isezerano ry'imana nkukogwe n'isoni kubera kuko abagumye mu isezerano nababashe kurinda iby'imana yabahaye bakaguma mu isezerano kuko biteguye kuko umwami Yesu azaza kandi azazira abantu bose babashe kurinda icyo yabahaye nk'isezerano kugira ngo aze bamubone kandi abajane mu bwami bw'imana rero Dawidi aravuga neza aravuga ngo siko bizaba kuba mutegereza nawe uzakorwa n'isoni umuntu wese utegereza imana umuntu wese utegereje kugaruka k'umwami Yesu ntazakorwa n'isoni kuko utegereza umwami Yesu ntabwo ushobora gukorana n'ikibi wirinda ikibi cyose kuko imana yanga ikibi satani n'agakunda ibibi kuko ibi byose bibiri ijambo ry'imana yose rivuga ngo ikibi cyose kiva kuri se w'ibibi ariwe satani ibyiza bikava kuri se w'ibyiza ariwe Yesu Kristo nukuvuga ngo rero intego ya satani ku mwana w'umuntu ni ukumuteza ibibi kugira ngo isezerano ry'imana iriburisemo Yesu asaze asanga utakiribamo ariko intego y'imana ni ugukomeza isezerano ryawe mu buzima bwawe kugira ngo Yesu azagaruke asanga ukiri mu isezerano mwene data urashobora kuba waravuye mu isezerano ukarivamo kubera intambara runaka ukarivamo kubera inshuti ukarivamo kubera abavandimwe ukarivamo kubera ababyeyi ariko icyo ngutangarije uyu mugoroba ni ukugira ngo kandi wongere ugaruke mu isezerano wizere Yesu ukunde Yesu utegereze kugaruka k'umwami Yesu kuko Yesu azaza hari igitondo Yesu azaza hari umugoroba Yesu azaza kandi azaza bibiri ijambo ry'Imana Yesu rivuga ngo azaza nk'umujura azaza uryamye bibiri ijambo ry'Imana riza ritubwira neza kuko ngo ababiri basaba ngo baryamye umwe agende undasigare abandi ngo basaba bahura umwe agende undasigare musaba muri mu mirimo itandukanye umwe agende undasigare ariko se Yesu azaza asanga ukiri mu isezerano guma mu isezerano muvandimwe guma mu isezerano Imana ishaka ikeneye ko tuguma amasezerano ikeneye ko tuguma muco yavuze yaravuze ngo izagaruka nzagaruka kubatwara ino mu isi si iwacu iwacu ni mu ijuru ni kumwanditse yavuze yaravuze ngo naho twebweho ino si iwacu iwacu ni mu ijuru niyo dutegereje kumukiza azaza azaza kuko yabisezeranye natwe azaza kuko yabivuganye natwe yavuganye natwe ko agiye ariko azagaruka semeni haleluya asagaruka hari igitondo Yesu asagaruka hari umugoroba amasaha aratandukanye gusa Yesu asaza Yesu asaza muvandimwe icyo ngutangarije uyu mugoroba ni uko ugomba kumenya ko Yesu ari ku irembo umuririmbyi arizaho ngo ari ku irembo karaza Yesu karaza umwitegure Yesu araje mwitegure Yesu araje haleluya Haleluya. Yesu azaza. Azaza nk'umujura. Ku buzima bwawe rero busaba kuba maso ukitegura. Kuko duze umunsi tuza amasaha. Yesu yarabivuze abantu bamubashije. Aramubaza ati se uzagaruka ryari? Aba si byanyu kumenya igihe umwami Yesu azagarukira. Icyo gusa tugomba kubaho ni uko tugomba kuba maso. Tukaba maso kuko umwami Yesu azaza. Azaza dutunguye. Rero siko bizaba kuba mutegereza nta muntu n'umutegereje imana nta muntu n'umutegereje Yesu kugaruka kwa Yesu uzakorwa n'isoni kuko utegereje yirinda ikintu cyose gishobora gutuma adahuza n'ubwiza bw'imana imana itamwumvira ubushize narababwiye bibiri ijambo ry'imana Yesu arabivuze neza yaravuze ngo ikiza gituma umwana w'umuntu aja kure n'imana ngo nica iyo umuntu akoze ica ni ukuvuga ngo ubwiza bw'imana buja kure nawe amaso y'imana akaba kure nawe amatwi y'imana akaba kure nawe kubera kuko imana yumva amasengesho umuntu asenganye umutima ukiranutse nimba usenga udakiranutse amasengesho yawe nta mbaraga agira ntaho yumvikana kuko umwanditsi yaravuze aravuga ngo iyo dusenga n'ibyaha ngo amasengesho yacu ngo amera nka kujya ku rusaku mu matwi y'Imana ariko iyo umuntu yagumye mu isezerano ry'Imana muvandimwe nimba ugumye mu isezerano ry'Imana uzi usenga isengesho rikagenda rikihuta rikagera ku Mana kubera kuko hari icyo utegereje kuravugana n'uwo utegereje uri kumwe n'uwo utegereje ntabwo bisaba kugira ngo uhate cyane birasaba kugira ngo ubwire
nyirisezerano kubera kuko ni inshuti ya uzubwira ati data kubera ko nkiri mu isezerano fite iki kibazo kubera ko nkiri mu isezerano keneye kino umva ngubwire mwene data icimana ishaka ubuzima bwawe nukuguma tora kuba wafuye mu isezerano kubera impamvu runaka ariko icimana ishaka ishaka ngo uyu mugoba wongere kandi wibuke wongere kandi utekereze ese muri iyo sezerano utegereje isezerano utegereje kuza kwa Yesu utegereje umwami Yesu cyangwa umese nk'aba bakobwa 10 abatanu babanyabwenge n'abatanu babaswa abo babaswa nibo bari basa n'abategereje umwami ariko nawe bategereje kuko umukwe yaraje amaze kuza yinjira n'abanyabwenge abaswa barasigara urashobora kuba ugaragaza kuri mu isezerano uvuga kuri mu isezerano n'abantu bakubona ariko usukura umutima wawe udahagarase mu isezerano isezerano tuvuga ni iryo twasigiwe n'umwami Yesu ntabwo tuba tuvuga isezerano aya ngaya ayo yandufite ko turaganira hejuru isezerano uracyari mu isezerano ryo gutegereza Yesu utegereje kugaruka k'umwami Yesu cyangwa wararambiwe nimba wararambiwe mwene data ndashaka gukomeza muri uyu mugoroba mu ijambo rivuga ngo tegereza umwami Yesu ari bugufi kuza ari bugufi kukusira uyu mugoroba yosa igitondo yosa amasayiri yose yosa ariko se azaza asange witeguye azaza mushanane nawe mu birori by'abana b'Imana cyangwa azaza asange waracitse intege urambiwe mu rugendo garuka mu nzira Dawidi rero arabivuga neza aravuga ngo siko bizaba kubategereza umwami Yesu nta uzakorwa n'isoni keretse abava mu isezerano ari ntampamvu nimba uva mu isezerano ari ntampamvu niwe uzakorwa n'isoni kandi isoni bivuga ni kuri wa munsi Yesu yaravuze ngo hariho benshi bazavuga ngo mwami twahanuye mu izina ryawe twabwirije mu izina ryawe twakose ibitangaza mu izina ryawe ababwire ngo nimuve imbere mwabivume mwe sinigeze kwamenya nuko tuba twaravuye mu isezerano urahanura uravuye mu isezerano Imana ntikuza urabwiriza uravuye mu isezerano abantu bashobora kukumva ariko Imana itakuzi urashobora gukora ibintu zose bigaragara ari imirimo y'Imana ariko waravuye mu isezerano mwenda data icyo nkubwira nuko kuri wa munsi utazinjirana n'umukwe kubera kuko abazinjirana n'umukwe nababashe gutegereza isezerano bakihanganira ibigeragezo bakihanganira intambara bakihanganira ibibazo bakihanganira gukubitwa bakihanganira gutukwa bakihanganira biriya byose bibagerageza umva uri mu isezerano agira umutima wihangana usa wihangana rero uyu mugoro wa none ugerageze ukuru rw'ubwiza bw'Imana ugerageze utekereze ku mbaraga z'Imana ugerageze utekereze ku cy'Imana yavuze kuko cy'Imana yavuze kirakomeye ku buzima bwawe kirinde neza hari umuririzo aririnze neza aravuga ngo rinda neza ingabire y'Imana rinda neza ingabire wahawe rinda neza impano wahawe n'Imana rinda neza ibyo wahawe n'Imana ubirindishe umwuka wera we mu buzima bwawe mwuka wera tegeke mwuka wera ganze amanuke ategeke muri wewe urinde we gucika intege mwene data we kuva mu isezerano guma mu isezerano kuko data akeneye kuguma mu isezerano haleluya isezerano ry'Imana rero bavandimwe kugira ngo turikomeremo ijambo rya mbere rizadufasha kugira ngo dukomeze isezerano ry'Imana nugora dusoma ijambo ry'Imana Gora twita ku ijambo ry'Imana ugasoma ijambo ry'Imana ukaritekerezaho ugatekereza ku cyo Imana yakoze kuko bibiri ijambo ry'Imana rizivuga kuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana isi ifashe kubwo ijambo ry'Imana nawe waremwe kubwo ijambo ry'Imana Imana yaturemye kubwo ijambo ryayo umuririmbyi yari nsaravuga ngo umwana w'umuntu ngo yari he ngo yari mu mugambi w'Imana kandi ibyishimo by'Imana kwari ukusabana n'umwana w'umuntu ibyishimo by'Imana kwari ukuzabana nawe Timoteo wa kabiri ibice ni bitatu murongo wa 16 reka dusome Timoteo wa kabiri ibice bitatu murongo wa 16 haravuga ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka ibyanditswe byose
zahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kutwigisha ijambo ry'Imana rero bigira umumaro wo kunyigisha kuguma mu isezerano nibukene kuguma mu isezerano kugaruka kumwami Yesu ukagenera kuguma kwitegura uko Yesu asa n'ukuhora wita ku ijambo ry'Imana ukita ku ijambo ry'Imana ugasoma ijambo ry'Imana kuko umwanditsi yavuze Paulo yandikira Timoteyo aramubwira ngo ibyanditswe byera by'Imana byose bigira umumaro wo kutwigisha bigira umumaro wo kutwigisha ibyanditswe rero nitubyitaho bizadufasha guhora mu buzima bwo gutegereza no kuguma mu isezerano tugategereza kugaruka k'umwami Yesu nico ijambo ry'Imana rizarikora nimba ukeneye kuguma mu isezerano nimba ukeneye gukomeza gutegereza umwami Yesu ite ku ijambo ry'Imana usoma ijambo ry'Imana uritekerezeho wumve ico rikubwira wumve ico rishaka kuvuga ku buzima bwawe turitekerereze ku bandi uritekereze ku buzima bwawe kuko ubuzima bwawe bukeneye ijambo rya buri munsi bukeneye kuvugana n'Imana ukeneye kuvugana n'Imana ukeneye kuganira n'Imana hari abantu benshi bavuga ngo ntibazavugana n'Imana nimba ukeneye kuvugana n'Imana ita ku byanditswe byera urumva Imana mu buzima bwawe urumva icyo Imana ishaka kuko bino bigira umumaro wo kutwigisha no kuduhanira gukiranuka kw'Imana bikatwigisha gukiranuka bikatwigisha kwizera Imana bikatwigisha kubaha Imana rero ibyanditswe byera utabisoma ntiwoguma mu isezerano ariko nimba ukeneye kuguma mu isezerano ni ukubasha kwita ku byanditswe byera ijambo rya kabiri ni ugusenga gusenga gusenga bene data gusenga ni ukuganira n'Imana gusenga ni ubuzima bw'umukristo gusenga ni uguhumeka iyo umuntu avuga kuko gusenga hari abantu benshi bavuga ngo gusenga ni ibisaba runaka gusenga ni ibisaba pasiteri gusenga ni ibisaba yumbe gusenga ni ibisaba runaka ukaba wufata gusenga kwa ari ukwa runaka gusenga ni uko umuntu wese bibiliya ijambo riravuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo musenge ubudasiba ntiyavuze ngo abapasiteri basenge ubudasiba ntiyavuze ngo abayumbe basenge ubudasiba ubusi umuntu wese wizera Yesu nk'umwami n'umukiza ubuzima bwawe bugomba kuzura amasengesho kwa gusenga ni ukuganira n'Imana ni uguhumeka ni ukuvugana n'Imana ni ukuganiriza Imana ibibazo byawe ni ukubwira Imana ukayibwira ikiri ku mutima icyo utobwira ababyeyi icyo utobwira inshuti icyo utobwira abana icyo utobwira umugore ukabwira Imana ukayibwira ngo ma nkeneye kintu man hari intege nke afite gusenga rero ni ikintu kiza kigufasha kuguma mu gutereza mu isezerano ry'Imana dusomye muri Bibiliya Abakolosayi ibice bine umurongo wa kabiri harabo ngo mukomeze gusenga muba maso mushima mukomeze gusenga muba maso kuko iyo usenga iyo ukomeje gusenga uba maso kandi ugashima iyo usenze uba maso nta kintu gishobora kwishirana nta kintu gishobora gutuma uva mu isezerano kubera kuko intego ya satani ni ukukura mu isezerano ni ukukura mu gutegereza Yesu rero iyo usenga uba maso ukabasha gutegereza umwami Yesu ikigeragezo cyaza intambara zaza noneho kubera ko uba usenga ukamenya izo ntambara ziturutse ukamenya ikigamije izo ntambara warangiza ukabwira Imana kandi ukayibwira ngo ma reba zino ntambara zaje Imana ikagufashirizamo ariko nudasenga muvandimwe Imana rero nudasenga Imana ntabwo izamenya ikigukwiriye kubera kuko Imana imenya ari ukuyisenze Imana ikeneye ko tuyisenga tivuga kuko Imana itubimenya ariko kandi Imana ikeneye ko tuyibwira Imana izi bidukwiriye ariko kandi Imana ikeneye ko tuvuga kuko umuririmbyi yari aravuga ngo Baritimayo yavuze ubuhumyi bwiwe aravuga ngo Imana yose ngo urashaka iki aravuga ngo shaka guhumuka Imana rero ikeneye ngo tuyibwire tuyibwire ngo intambara zaturemerere tuyibwire ngo ibibazo ni ibimana tuyibwire ngo dukeneye bino nirangize ibikore ariko izo byose uzabivuga ukunze Imana mu masengesho ugasenga Imana
abantu besi amasengesho yarashize abantu besi tibagisenga abantu besi tibagukunda gusenga ariko ico gukangurira emera usenga imana kubera ko gusenga imana so gufata umwanya muremure cyane gusenga imana n'ukuba mu mwanya wo kuyihamagara uko umutima wawe utera kazuyibwira ngo mana nkeneye ikintu kubera ko ni inshuti yawe kuganira nayo rero imana ikeneye ko dusenga abavandimwe ijambo rya gatatu riravuga ngo nugora wiringiye imana guhora twiringiye imana kwiringira imana rero birakenewe mu buzima bw'abakristo kwiringira imana biza bituma ubasha kuba mu buzima bwo gutegereza no kuguma mu isezerano ry'imana rero ntiriza rihinduka kuko Yesu yaravuze ngo ndagiye ariko zagaruka ndagiye nzagaruka kandi nzagaruka kubatwara aho ngiye niwo ngiye kubategura namwe muzaba rero mugume mu isezerano kugira ngo nzagaruke nsange muri mu isezerano Yesu adusigira isezerano ryo kurigumamo kugira ngo asaza dusange turimo ariko abantu benshi bamaze kwiringira izindi mana ariko icyo Imana ishaka ikeneye ngo tuyiringire yonyine niyo yo kwiringirwa reka dusome mu gitabo cy'Abaroma ibice 8 umurongo wa 24 Abaroma ibice 8 umurongo wa 24 harabo ngo kuko twakijijwe dufite ibyiringiro ariko rero ibyo umuntu yiringira ibyo ari iyo byabonetse ntibiba bikiri ibyiringiro ninde se wakwiringira kuzabona icyo amaze kubona nukuvuga ngo rero twiringira icyo tutarabona rero twiringiye Yesu kubera ko Yesu azagaruka bavandimwe rero icyo Imana ishaka ikeneye ko tuba mu buzima bwo gusoma ijambo ry'Imana no kuryitaho no gukora icyo risaba ijambo rya kabiri ni uko tubasha kuba mu masengesho tukabana nayo mu masengesho tukaza tuyisaba ni data tukaganira nayo ikiganiro ugasenga ukabwira ngo mana nkeneye kino nayo ugategereza kwikubwira twarangiza tukayiringira tukiringira imana yacu niyo kwiringira izindi mana zose ni ibinyoma umuririmbyi yarimbye aravuga ngo tizigira amatwi tizigira amaso tizigira amazuru tizigira kanwa ntiza zivuga tizigira amaguru ntizigenda amaguru zigira ni ibipopi ntizigenda ariko imana yacu iravuga imana yacu irabona imana yacu irumva imana yacu iragenda rero iyo niyo mana yo kwiringira yo kwiringirwa ariko izindi mana zose zitavuga izo ni ibinyoma ariko icyo Imana ishaka ikene mu buzima bwacu ko tuyiringira yonyine tuyibangikanye n'izindi mana kubera kuko imana niyo kwiringirwa imana niyo kwizerwa uyizere muvandimwe ugume mu isezerano ugume mu isezerano tucike intege tuve mu isezerano kubera impamvu runaka tuve mu isezerano kubera intambara uhura naso tuve mu isezerano kubera ibibazo ufite ahubwo bigutere kuguma mu isezerano kugira ngo ukomeze kwiringira umwami Yesu umubwire ibibazo byawe cyo giye n'icyo Imana izakugirira neza muvandimwe soza icyo Imana ishaka icyo Imana ikeneye ni uko tuguma mu isezerano jewe nawe tugume mu isezerano twe gucika intege nibyo tubona twe gucika intege nibyo duhura nabyo ahubwo ibyo duhura nabyo bidutere imbaraga zo kubasha gukomeza kuba imbere y'Imana kugira ngo tuyibwire kuko umwami Yesu ari bugufi kuza yoza none ku buzima bwawe yoza none yoseje ku buzima bwawe yoza uku no kwezi yoza umwaka ushize ariko gusumenye kuko azaza agutunguye kuko bisaba kugira ngo ube maso ba maso usenge usome ijambo ry'Imana wiringira Imana ibyo bizatuma ubaho mu buzima bumeze neza bizatuma ubaho mu buzima buri maso kuko iyo uri maso n'usinziriye iyo umuntu asinziriye ntamenye intekerezo zisha kuko njewe iyo sinziriye sinzamenye intekerezo zagiye nawe niko biba bimeze ariko iyo uri maso simvuga gusinzira uku dusinzira twese ndavuga gusinzira mu buryo bw'umwuka iyo usinziriye tumenya intambara uhura nazo tumenya ibibazo uhura nazo uzibona ibintu zose ukabona biracitse ukabona urapfuye ukabona wenda byiringiro ugifite ariko uyu mugoroba ndagutangariza
urashobora kuba waracitse intege urashobora kuba waravuye mu isezerano ikimana ishaka rero ikeneye kuko ukongera kandi ukasubira mu byanditswe byera kuko bifite umumaro wo kutwigisha ukongera kandi ugasenga imana ukongera kandi ukiringira imana ibyo bintu kwari bitatu nubikora ndabizi neza kuko Yesu azaba bugufi nawe bene data imana yo mu ijuru iba Yesu umugisha reka dusenge tusengera imitima ishobora kuba yarafuye mu isezerano urashobora kuba yarafuye mu isezerano urashobora kuba waracitse intege urashobora kuba warabivuyemo ariko kandi hari ibyiringiro nijyo jambo duherutse kuganira hari ibyiringiro yuko nawe ukongera kandi ukabaho hari ibyiringiro ko kandi ukongera ugahagara mu isezerano hari ibyiringiro ko imana kandi ukongera ikagukoresha hari ibyiringiro ko kandi ukongera ukabishuti n'imana hari ibyiringiro ko imana yokongera kandi ikaguhindura igikoresho cyayo kizima gusa yemerere mu buzima bwawe kugira ngo yongere ihinduke namba 1 mu buzima bwawe ihinduke ya mbere mu buzima bwawe n'icimana ishaka tikene ko uba imana ibi ya kabiri ikene kuba ya mbere kuko imana yacu tikene kuja inyuma tizikenera kuja inyuma ikenera kuja imbere kuko iyo niyo kwizerwa nifite n'imbaraga Bibiliya ijambo ry'Imana rizerwa ngo nitwayihamagara izatwumva kandi nitwayitabara izadutabara ariko izo zose tuza izadutabara izatwumva mu gihe tukigumye mu isezerano ariko nituva mu isezerano babwire abafandimwe amasengesho yose uzasenga ntabwo uzabasha kumvigwa kubera kuko Imana yumva amasengesho y'umuntu uhagaraze mu isezerano reka dusenge dusengera n'abarwayi waburwaye ufite ibibazo bitandukanye wizera Imana uyu mugoroba wa none wewe turi kumwe muri uyu mwanya icyo nzi nuko Imana ishoboye ikibazo cawe icyo kibazo ufite hari Imana igishoboye hari Imana ifite imbaraga hari Imana yogihindura hari Imana yohindura ubuzima bwawe hari Imana yohindura ubuzima bwawe hari Imana yohindura ubuzima bwawe nubwo uri mu bibazo nubwo wacitse intege nubwo wavuye mu isezerano ubuzima bwawe uyu mugoroba bwohinduka yemerere gusa kuko Imana ifite ubushobozi bwo guhindura kuko Imana ifite ubushobozi bwo guhindura kuko urashobora kuba warahuye n'intambara zikomeye ukabona ko n'abantu batowa kugira icyizere abantu batowa kikwizera ariko Imana yonyine niyo yonyine iyo uyiringiye ugasoma ijambo ry'Imana ugasenga ukayemera kuba inshuti yawe ni ukuri ndakubwira ndagutangariza ko izi kwemeza n'abantu abantu bakavuga ngo musukuri uyu muntu kandi yongeye guhinduka yemere rero uyu mwanya dufatikanye dusenge kugira ngo Imana igire icyo ihindura mu buzima bwawe data mu izina rya Yesu turaguhimbaje kukugira neza turaguhimbaje kuri umukozi w'umuhanga turaguhimbaje kubwira ijambo ryawe bitubwiye ngo siko bizaba kuba gutegereza nta uzakorwa n'isoni ariko ngava mu isezerano nta mpamvu abone wasakorwa n'isoni mwami Imana yacu ziringiro bizima harabahuye n'intambara zikomeye harabahuye n'ibibazo bikomeye harabahuye n'ibibazo bireze ubuzima bwabo bacika intege isezerano ryabo barivamo ariko kandi mwami Yesu uyu mugoroba none ababadutegera abafite ibibazo bikomeye abafite ingumo mitima yabo imitima yabo yakomeretse uyu mugoroba turayitangariza ubutsinzi bw'umwami Yesu ku buzima bwabo ubemere Imana ubagire neza wemere ubahindure wemere mwami Yesu uhindure mwami kuba ibikoresho bizima bisha ubahindure kuba basha ubahindure kandi mwami Yesu bahinduke ibyaremwe bisha muri Kristo Yesu data mu izina rya Yesu ndabizi neza ko umwanditsi yavuze aravuga ngo ubasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba n'ibyo dutekereza kuko imbaraga zawe nyinshi ziri zikorera mu bizera uyu mugoroba none mana abafite ibibazo bitandukanye abaremererewe mana abaremerewe n'uburwayi mu izina rya Yesu reka boroherwe reka bakire abari mu bitaro abari mu ngo zabo mu izina rya Yesu Kristo ubemerere data ubahindure ubakize kugira ngo dufatikanye nabo kugushima no kukurata no kuvuga kwera kwawe mana mu izina rya Yesu ibihugu bibusa amahoro utanga amahoro data ndabizi neza kuko amahoro utanga singayabisi wemere mana ugendera mu bihugu byose mu izina rya Yesu dusengera n'abantu bose muri bino bihe turimo ibihe bya corona ibihe bigoye ibihe by'umwijima ibihe mwami Yesu bikomeye mu bakristo ariko kandi mwami udukomeze uturinde ibyago n'ibyaha
uturinde gusubira inyuma no kwibagirwa no guhemuka ahubwo mana udukomerese mu buntu bwawe n'imbaraga zawe data turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga turagushimiye Kristo kuko uri kumwe natwe kandi ukomeza kuturengera no kudutabara icyubahiro kibicawe kuzumvise kandi tubisenze tubyizeye mu izina rya data mu izina ry'umwana n'umwuka wera amen hallelujah